inshuti za dusangire, tugiye kubereka ukuntu ushobora guteka icyo kiringanya ugipakiyemo ibintu by'ibiryo byiza, ariko mbere na mbere ukoresheje ibyayo. Reka tubanze dukate kwanza persil. Persil ni nziza, irahumura neza. Hanyuma rero urakata ikiringanya ibice bibiri. Ubwo rero umaze kubikata ibice bibiri, ndahita nkata muremo ikintu cy'imbere. Ahangaha icyo ndimo gushaka gukora akantu kameze nk'agakono imbere. Hanyuma rero iyo mihore y'ibiringanya ndaza kuyifata nayo, murabona icyo ndi bwikoreshe, ni nayo iri buze gukora akazi keza cyane. Kamaze nkuremo neza, ngiremo imere nk'agakono. Urabona ukuntu imeze imbere, habonetsemo umwanya. Ujugunya rero niyo nza gukoresha mvanga n'ibindi bintu nza kureba. Amaze gikate ibice bice, nshaka nshaka kudukora tube duto dushoboka. Muzagerageze, ni ibintu byiza cyane kandi ikiringanya gifite n'intungamubiri nziza. Ndavanga rero n'udupersil n'udutunguru tw'icyatsi. Inyuma ndashyiraho na cheese cyangwa fromage. Ushobora gukoresha fromage iyo ari yo yose. Fromage ifasha kugira ngo ibyo washyizemo bifatana. Gorone nayo nabanje nanone dukeya imbere. Maze kuyivanga nashyizemo n'akunyu, nshyiramo na ka black pepper gatoya, mero nshyira hejuru. Ayo mavuta ndimo gukoresha ni amavuta ya avoka. Nyarakoresheje nkorashyizeho na cheese hejuru, murabona ko bisa neza cyane. Rero ndafata panu yanjye mbibutsa gufasha uwo mwana Dani. Ni umwana udufasha gucuranga indirimbo ya dusangire. Mumufashe, afite cyano ye umuryo wa Dani. Umwana w'umuhanga cyane, ngira ngo mujya mumubona no mu mateleviziyo hano henshi. Rero maze gushyiraho n'iziriya mboga hejuru, ndongera nshyiraho akandi gacizi hejuru gakeya. Muraza kubona ukuntu birasa neza cyane. Mukunda agacizi mwashyiraho nyinshi, ariko ndashyiraho hejuru gusa kugira ngo bize guteka. Ubwo rero ndaza gushyira muri furu kuri 250, sorry 350, iminota 15. Uraza kubona ukuntu biza gusohoka iyo bimeze. Ngiyo rero, murabona ukuntu isohotse imeze. Ashyushye, ashyiraho ka ketchup ka organic hejuru. Iyi ni ketchup nziza itarimo isukari. Hahiye neza cyane. Kare tuze kugerageza turebe. Ubona no ukuntu ikatika ku buryo bworoshye cyane. Ubona yahiye neza. Nguko rero muzagerageze namwe mutubwire. Urabona ko ari ibintu byiza byoroshye, bikozwe mu gihe gitoya, ariko biryoshye cyane. Reka dukomeze dusangire, Uwiteka akomeze kubarinda muri byose.
choni muza bavandimwe hano kuri dusangire dusangire urukundo dusangire ubumenyi dusangire urukundo dusangire ubumenyi bavandimwe badusangire nidanangaha ndabasaba kuri subscribe no kanda kukazogera nanjye narabikoze kuri subscribe kanda no kukazogera murakoze.